Them hot boys are holla back. Them tough gangs. La familia, le clicky, interera snatcher, vuga gahinda mfite. Nerwa na sister wanje wavukanye mugera ndacyakuri hafi ahinga 90 hagacuka tereri wacu nibwo mama yibarutse ubuheta gakobwa keza byabaye ikirori ndasubirwaho nshuti n'abavandimwe bateranye data yicinye icyara amwenyurira mawe amataji agira nabi njya nibuka iyo shusho nkababara nkibeta mu cyumba udahari waho bagiye kana ka mama utamenye njya nkuririra nshavuzwa cyane nuko utamenye icyo so yasize avuze wakusura inyiri kimero ye wandushaga n'igihagara wahuye n'inzitizi zimwe uzana n'ibihe by'umugera wabanje gutwara dawe gihe gitugahitana mawe ntibigeze umenya iby'ibyo wari uziko tubagiye mu ijuru namenye iby'iryo banga ari nayo mpamvu wari uko ngutwara ukabona murango uhata ukunda umurimo n'ishuri wanze sinkwanga nubwo rubanda bakivanga bancanga bambwira uburyo nananiwe inshingano so kuza gukura mu mazabira bazi ko ahari ari bya bindi bya rwa rubyiruko rw'ubu ruraruwe na za televiziyo ofisiyali kwibera club ntibazi ko vuba aha ariko wamenye ko ufite ubwandu mu mutwe bigahinduka ugakeka ko byose birangiye komera bwiza bwa mama ndajya kuri hafi hora ceceka wibabaza umutima wawe uru rugendo ufite ku isi nicyo kuri inyuma ibibazo waciyemo n'ingaruka zingeraho ni nk'akanyarira jisho ngoha nukiri mutoya ntiwawe rwugukunda ngahubura amaso tuyahuza umbwire icyo ubona nta kindi ma sister ni amarira atemba ndarizwa n'abakwibasira mbona iva ari uruyenzi mbabazwa n'insoresore zitamenye ibya kera na kare batangiye gushurashura sayira mbona ari ukorakora nyuma y'imiyenzi aho mukabwibwi numva bajijura bagoswa n'itoto tutembura ipote baragushetera ngo hiri uzagutsindira ntibazi ko barenze ubucakura ko gukina abahehesi nk'ukina jongere ngo ejo yari na safari kandi ubushize yari na sati sinita cyane kuri gitera nziki bimutera hambere aha nibwo twakoze igisa n'isuzuma shenge mu maraso yawe babonamo HIV ubwo ubuzima busa n'uburangiye utangiye kwiberaho nk'uzapfejo mu mageto y'abakoboyi nawe urara kabiri utambaza bato abasaza bakubona amakanyagwe nyiri toto kirabo zonze kigali nyiri kimero uje amaribori mu ntege nzakora iki ngo ubone yuko n'ugwatawe mwene nyoko nkigutegeye amaboko man ndimo ndakuririra please come home akira kagatambari hanagura amarira hora ceceka wibabaza umutima wawe uru rugendo ufite ku isi nicyo kuri inyuma ibibazo waciyemo n'ingaruka zingeraho ni nk'akanyarira jisho ngoha hari ubwo mbona wigunze wanze iby'isi byose n'akarasa ushyira ku mubiri kubwo kwanga imyaka nanjye simbasetse ni ukuri nsubira mu byahise nkicwa n'agahinda k'ibivugwa muri rubanda ko bayomba bakasamira kukuvuga ntibazi ko byaje ari nk'ikiza kuri wowe kiri gato rwose igitamba mvuga mu bindi nawe iwe nyagasani ku mwana shonje ndagirane ko nagerageje kuguhisha inzara nibera umunyonzi n'abasongi ba nyabugogo kuvugwa sexa sibirayi ntizabura sinkamenye ko ku mukobwa rutundi nkenerwa nk'amavuta kuri
ukwiriye sex gari wo kumurwa Sairo z'ibitiro ngo utagaragara nkaho uri shares Watoma kangu zino zitakwanikira Sugu sara murasi zora mwibasira zino nce Banyamurya bana sugu gusangira baracuranwa Ubu wabuze inama n'ibyuma baragutaye Nugiri kuri top igisigaye n'ibimenyetso Nawe ukwitayeho urete nge twasangiye ubuto Hora ceceka wibabaza umutima wawe Urugendo ufite ku isi Nacyo kuri inyuma Ibibazo waciye mu n'ingaruka Zingeraho Ni nk'akanyarira jisho ngo mpa